Uki gatera umushuke ko bitewe n'uburyo uburi muri sport n'uburyo ufata ku nshushu nyine akenshi urabyumva bishobora gusupporting ayo manager tu gusupporting manager ninde tinga izo mbaraga z'ibyo bintu warushatse gukomoza ramuco tukomora ku muco nyarwanda nyine ubusanzwe mu Rwanda twakizanya abashitsa amata kandi urabizana niwe muco wacu tu kana mata ni meza ku banyarwanda bose niko jambos eh nawe ni kubyemera hanye ni kumbyemera abanyarwanda tugomba kwakiza abanda mata kuko nubwo upfura baba bugomba kuhaba umuntu yaguhaya amata nta kintu abakwimye biba bigaragaza ka gukunza twibana n'inka ubwo twinywera amata yazo ubwo nuje wese adusanga turamusomye nta byicyaka amata bahari murazo umwirizo inshushi kamwe kukanya buri kimwe cyose kiracyita nkababonye ngo nabasore baba bizihiwe rwose bakubita nabanobana bitari mu rwango rwose niko bitari mu rwango none ukuntu baba bameze neza cyane ubwo yivunitse ubwo abari abandi bakamukamira yindi akabona ubujya kinga gera hino ariko burango yivunitse nuba ko inkoni yaba yari yoroshye se eh ba yari yoroshye cyane Yes ni kasuko media tv mukomeje gukurikirana and of course nge ndi wa muhungu wanyu JJ mubera umuhungu cyane aho mba natakaye munka cyane ikintu bita kugwa munka rero ni mvuga ngo kugwa munka ntagari bya bindi tuba dukubeta ducakagara cyane ariko navyo turabiza ahangaha ndi kumwe n'abahungu banje cyane rero aba bahungu mbasaza ahangaha mu gikumba cyangwa se mu rwuri akira gera hino nawe tuganire bakwita ndewe we boss banye taja boss ko bose ni bamwe aho se ni bamwe ijambo zo gera hino nawe we bakwita nde ahita irakiza Claude ndi kumwe na irakiza Claude ndetse na Jean Bosco bose ni bamwe aba bahungu tubasanza aha ngaha rwose ni inshuti zinka cyane bibera hano mu nka nibo bazitaho ngira ngo tugera aha ngaha mwabibonye ko babanje no kutwakiriza icyansi rwose cyuzuye amata bati nti musome mwongere mucurure niko uriya muco mu gukomora he ramuco tukomora ku muco nyarwanda nyine ubusanzwe mu Rwanda twakizanya abashitsa amata kandi urabizana niwe muco wacu tu kandi amata ni meza ku banyarwanda bose niko jambos eh nawe ni kubyemera hanye ni kumbyemera abanyarwanda tugomba kwakiza abanda amata kuko nubwo upfura baba bugomba kuhaba umuntu yaguhaya amata nta kintu abakwimye biba bigaragaza ka gukunza none wari ukuntu abashumba ngo yo muri munka rwose mumaze kuvugira inka mu zibyagiye aho ngaho mumaze kwizihirwa ngo mwokeje na runonko mujya mwotsa runonko tujya hino ariko so mbwira niko mujya mwotsa runonko ko tubona no muri iki gihe imvu akavura kaba kagize gutya kakagwa muheruka kotsa runonko ryarira twe tugomba kuyinywera amata y'inka kuko nigo gagomba kudushyusha ubwo runonko tuba tugomba kwicana ari uko izuba ryavuye avuze ku bintu byo kubashyushya niko hari abantu mperutse kumva bavuga bura ngo agashyushyu ngo gatera umushyuko nibyo uki gatera umushyuko ko bitewe n'uburyo uburi muri sport n'uburyo ufata ku nshushu nyine akenshi urabyumva bishobora gusupporting ayo manager tu gusupporting manager ninde tinga izo mbaraga z'ibyo bintu warushatse gukomoza Niko yagira hino tuganira abahungu rwose baratebya makundo kubi rwose abashumba ni bamwe mu bantu birekura bakatuganiriza neza Niko nk'ubu ngubu yo mwibereye aha ngaha urabona kenshi mu muri aha ngaha mwibereye kumwe n'inka urumva mukaza kugira gutya mugakubitiramo ko gashyushyu rwose mukakumvisha koko mugahita muhura n'icyo kibazo mubyitwaramo umuti urebye ubusanzwe turimo nka ibyo bintu ntabwo twabigerageze ariko wenda twatembe dushobora guhura nawe kuko uri umurasa nkatwe cyangwa tukaganira ibintu nk'ibyo bigakunda ariko akenshi ibyo bikora abagabo bakuze twe turacyari abasore ni ukuvuga ngo mugahura nanjye nkahita mbavunisha wape ntabwo watuvunisha ko nyine natwe tuba tugomba kwikaruma tukareba uburyo twikontorora ari ibintu bikomwe kuvuga buriya ngo hari abana bajya bamanuka bajye muri abashumba baje kuri uko mumeze kubikumba rwose ngo bazanye za kawunga aho ngaho ariko abantu bahano mukunda kwirira ibirayi cyane cyangwa ibirayi ntago bigera mu ibirayi twe kubera tuba turi mu nka turasomera ko twe twinywera amata
tukirira na gahunga naho ibirayo reka rero hari umuco akunze kuvugwa mu bashumba ho ngo bari abana b'abakobwa rwose babazanye kahunga babasanze mu bikumba ngo ugira gutyo ngo kubera ka gashyushyu kaba kakugezemo kaguteye umushyukwe nk'uko mwabivuze ngo kajya urya ngo kamukubita rugondehe n'ugasanga ukoze ibintu ibyo bintu ntabwo byemewe twaba tuye oya ntabwo tubikora twaba tugiye kugira itese buri yarakurenga ku mategeko ntabwo twabigerageza tudakuze ariko si ibyo bintu wowe ntabwo urabyumva oya ntabwo ndabyumva nawe ntabwo urumva babivugara ibyo bintu narabyumvishe binabaho ariko twe ntabwo twabikora kuko turi abantu b'abagabo tubishaka twaje kwishakira abacu n'abana batuye batari bagiye cyo kubikorerwa ntabwo biba byemewe umuntu ageze ahangaha rwose akibakubita amaso ababona ibineza neza mufite abona ukuntu mwishimye wa mugani nk'uko bari abatahira abahoze babivuga nta mwera ibanga ni irihe ibanga ni inshushu amata meza amata afite isuku amata atunganye tu nibyo mpamvu usanga bimeze gutya uvuga ngo amata atera n'akanyamuneza amata atera akanyamuneza atera n'igabo cyane tuma n'umuntu agira kuraje kandi agira n'uruhu rwiza none rero mugiye kudufasha batubwiye ko ari mwe bashumba muzi ibintu byo gucyocyorana mudufashe rwose tubaho umwanya mucyocyorane ibi ngibi abantu bakurikiye kasoko media tv bimaze kumenya gucyocyorana ni umuco nyarwanda ni uguterana ubu byarani nka kubabivugaga kuganira ariko bakaganira mu bashumba nta gifura kibamo icyo cyo mubanze mu cyumve reka duha abagabo umwanya bacyocyorane rwose baterana ubu byara twumva ukuntu abashumba babikora nimwakire mwifashe na mikoro rwose nanjye niko akira mwegerane Nikoze mwana ngo bimeze gute se mu mwanyu Bimeze neza bro Ndagiye mbafasha Munga na mahoro se Hana mahoro Nanjye nene naje kugusura hano muri izi nka zawe none nsanze wabonye nabashitsi tubakiriye dusheje kandi dushize irungu bazagaruke n'ikindi gihe Ni byiza cyane Nanjye ndabifuriza kugaruka Kandi nabonye nta kibazo bafite ari abajenitsi Nanjye nababonye ari abasore bane ubwo nabishimiye na n'ikindi gihe bazaze tuzabakira n'abandi batari bahagera twabifuriza kuzahagera bakareba ahangaha mu gishwati tuba twibana n'inka ubwo twinywera amata yazo ubwo nuje wese dusanga turamusomye ntabyo cyaka amata bahari murazo umwirizo inshyushyu ikamwa ku kanya buri kimwe cyose kirakita ari iriya mwatwakirisha ari ariyo mata meza hari ibiganiro abashumba mujya mugira hagati yanyu byo gucyocyora namukagira mugacyocyora mukabanza mugaterana amagambo gakeya buriya mugira ibitutsi bitari ugutukana by'urwango bimwe bibafasha iyo mumaze guhaga agashyushyu rwose mumeze neza mugaterana amagambo gake egera hino mubanze munyuzeho gatoya hanyuma tubaho umwanya munobane barangwa ikintu bita inkoni mucyumva kubi turagerageza kuko ntabwo twabicamo cyane habara badukuriye mubanze mucyocyorane muterane amagambo kwa kundi mubanze mutukane munyuze mutuntu kuri akuntu mutukana rwose kugira ngo n'abana badukurikiye babarebe bavuge bati babantu baracyafite umuco koko uyu munsi ushobora kubwira umuntu wa mutuka murimo gutebya agahita abigifura abana bo muri iyo minsi ntago bazi ko ari umuco nyarwanda reka mbaho umwanya rwose mubanze mu mutunyurizeho gake umva wakanyagwa na sendege wakigoka bahungu murimo murababona rwose bagira gutya bakirana banobana mwababonye ngo n'abasore baba bizihiwe rwose bakubitana banobana bitarimo urwango rwose niko bitarimo urwango ubona ukuntu baba bameze neza cyane akanyuzamo akabara y'umunyabitse naho akabara mwishyuye akakubita niko murabona ko n'ibintu biba ari byiza cyane rwose ubona bizihiwe yuko banyuzamo rwose bakanura n'akaboko kamwe ukabona ko ni ibintu byiza rwose babanobana we munobe rwose mwumvishe natwe turi aho ngaho twokeza amaye nka yewe ubu inkoni ko ivunitse bigenze bite nibwo iyo ivunitse biba bigenze bite ubungubu ubwo iyo ivunitse ubwo haba hari abandi bakamukamira iyindi akabona uburyo akinga
Gera hino ariko burango yivunitse nuba ko inkoni yayo yari yoroshye se eh bayere yoroshye cyane nuko nta yindi ngo bankamire dukomeze yego ngira ngo ariko umutunyurije aho turabibonye natwe rero amasaha ntatworoheye nubundi reka tubashimire mwakoze cyane kutwakira murakoze cyane kutunyuriza aho ko rwose urabona ko agashyushyu kaba kakoze akazi muba mumeze neza nari bagashyushyu kaba karimo neza Nawe sinaye mwakoze cyane kandi muzagaruke. Urakoze cyane. Nge na DJ Mubera rero umuhungu wanyu cyane, umuhungu cyane. Narindi kumwe n'abahungu banje aha ngaha mwabibonye gira ngo mwabonye icyo bita kunobana. Mwumvisha icyo bita gucyocyorana. Ura ni umuco nyarwanda baba bacyocyorana baterana ububyara ni ibintu byiza cyane ibintu byagiye biranga umuco nyarwanda n'ubundi. Ikomeza ukurikirane ka Soko Media TV. Nge na DJ Mubera stay in touch.